Reka nkubwire ngo uracyari kumwe na Cabiranya. Uyu munsi Hatari Oji yaduteguriye akavideo keza kagenewe abakozi bo mu rugo bagumishwa aho ngaho ntibishyurwe, bakanga kwishyurwa bakagumishwa aho ngaho, bagakora aho hantu uburetwa paka ndetse bakahanambira bakanahasazira. Dutangiranye n'umusore rero atuganira iyi nkuru yiwe kuntu byamugendekeye. Navuye mu cyaro cy'iwacu masiga mu Cyecuru nerekeza y'umujyi. Nyimara kuva muri iki cyaro cy'iwacu nari nzi ko ngiye kuyoragura amafaranga. Icyaro cy'iwacu nta kintu cyari kintwaye, nabonaga amafaranga make cyane. Ariko nubwo aya mafaranga yari makeya yamfashaga mu buzima busanzwe hamwe na nyogokuru wanjye. Ndavuga n'ubureka nerekeza y'umujyi ndebe ko nashakisha nkabona amafaranga menshi. Nahise nangira nerekeza y'umujyi. Nyimara kwinjira muri umujyi rero nari nzi ko ngiye kuyora amafaranga nkasubirayo mu Cyecuru wanjye bikaba ngombwa yuko nanamuzana inaha cyangwa nkasubira mu cyaro tugakomeza tukagira ubuzima bwiza. Uko nabitekerezaga ntago ariko nasanze bimeze. Nyimara kugera muri uyu mujyi rero nahise mbona akazi ko mu rugo abantu benshi bakunda kukita akazi k'umuboyi ku muhungu, kuko umukobwa bamwita umuyaya. Aka kazi ko mu rugo nyimara kukabona kari akazi k'indyankurye ku buryo utabasha kubyumva. Ntago nabashaga kubona gahenge, narakoraga paka bwije kuko ntago nabashaga kuba nakora ngo nduhuke. Umwana wa mabuja yagirirwaga mu rugo ncunga areba ibyo nkora byose. Aka kazi narihanganye ndagakora, nkakora cyane byibuze ngo ndebe ko byibuze bamemba. Ariko nubwo nagakoraga cyane kandi nkagakora vuba kugira ngo nkarangize neza byibuze ndebe ko bishima, ntago bigeze bishima na gato, kuko namaze amezi agera muri 12 nta n'icumi barama, nta n'agakuru ka nyogokuru mfite kuko nta telefone nagiraga kandi na mukecuru wanjye nta telefone yagiraga. Umunsi umwana mabuja yaraje ambaza uburyo nari gukora akazi vuba ngo njye gukora ibindi, nkamusobanurira yuko ndi gukubura vuba ngo nkora ibindi. Umwana wa mabuja yambwiye ati rero wa musore we, nukomeza kwitwara gutyo urirukanwa kandi amezi yawe tukurimo nago tuyaguhemba. Atugomba kwitwara neza paka ku buryo amafaranga yawe tugomba kuyaguha neza, ariko wakoze akazi neza. Kandi ariko ngewe nagerageze uko nshoboye nkakakora neza, ariko w'imbere yiwe ntago yabashaga kubibona. Yabaga ashaka kunyaka igikoresho kugira ngo anyereke uko babikora, ariko kubwo kugira ngo ataza kundega kuri iwabo nkabikora, nkakora n'ibyo nagakwiye kuba nkora, ariko yaranzengerizaga birengeje urugero. Nta yandi mahitamo nari mfite kubikora kuko ntago nari gusubira mu cyaro ngo nkomeze mbane na nyogokuru mu buzima bubi. Namubazaga impamvu ahora mbwira nabi, akansobanurira ari uko natumva nadakora ibintu neza, kandi ngewe nagerageza uko nshoboye kose nkabikora neza nkabikora neza nk'uko bishoboka. Nari narabaye semaganya cyangwa kaganya, sinzi ukuntu nabyita. Nahoraga niganyira nsaba Imana yuko yazamfasha ikandengera rwose, ikankura muri ubu buzima, ikandenganura nkabona ibyanjye naje nshaka nkorera, byibuze niyo amafaranga yanjye baba bayama, byibuze nkavuga ngo nsubiye kwa mukecuru wanjye. Barayagumanye yose nta n'icumi bamaga, kuko iyo nza kuyabona mba naratashye. Akanya gato rero umukobwa ari muri saro nagiye kumva numva aramamagaye, arambwira ati nimveyo nkorope mu nzu. Akimara kumamagara rero nahise nzana ibasi y'amazi ndaza kugira ngo nangire nkorope. Neze mfashe itorosho nk'uko bisanzwe rero nari mbimenyereye, natangiye gukoropa. Umukobwa atangira kuntonganya ati koropa hano, atakaguru kanjye hita ugafata ugatereka hano ku ntebe ubundi ubona ukorope. Maze ndi gukoropa arambwira ati akaguru kanjye beshyuka nagahubanganya na gatoya wahura n'ibibazo. Ubwo aho nashakaga gukoropa nafata akaguru kiwe nkagaterura, ubundi nkabona gukoropa kuko ntabwo yabashaga kuba yakwemera kuba yasohoka byibuze ngo nkorope. Yari umukobwa ugoranye cyane ku buryo utabyumva. Yaramvunaga ku buryo wagira ngo ni ikiraka bamuhaye kugira ngo agikore neza ari kuri misiyo. Nahuye n'ubuzima bukakaye, nyaboneka se ngo ndarya. Ntago nabashaga kurya na gatoya kuko naryaga ibiryo bigeze kandi ari nanjye wabitetse umukobwa ndeba. Ikintu cyose nakoraga yambwiraga ko ndi gukorana agasuzuguro, akambwira ko nitwara nabi ngomba kwirukanwa kandi nkagenda nta n'icumi mbonye kuyo nakoreye. Uyu mukobwa yambereye umuntu mubi ku buryo yaranankubitaga
nkirukanka nahunga, akaba ari bwo byibuze nsa nkaho mucitseho gakeya, ariko n'ubundi naho nabaga mucikiye kuko twabaga turi bwirirwane. Nabaye semaganya ku buryo utabyumva. Narebaga gutaha nkasubira mu cyaro, nkasiga umwaka wose ayo mafaranga amaze gukorera, nkabona biranyobeye, nkabona nakaje igihe kinini cyane. Umunsi umwe rero ndi gukoropa nibwo numvishe umuntu ari gukomanga. Nyimara gukumva umuntu ari gukomanga, nasanze ari mushuti wanjye duturanye. Yaje anganiriza ambaza uburyo ki ndimo nkora akazi. Namusobanuriye ko akazi n'ubundi ndi kugakora nk'ibisanzwe nta kibazo. Twaricaye ngo turaganira kugira ngo ambwire amakuru y'ukuntu bimeze. Yambwiraga yuko izuba rimeze nabi ariko hano abona narihari. Namusobanuraga ko hano rwose nta kibazo, ibintu ari amahoro, ariko nkaba mpangayikishijwe neza n'amafaranga yanjye nari kubona. Agatangara cyane ambaza ati se amafaranga we ntabwo barayaguha? Nkamusobanurira yuko amafaranga yanjye batari bayama. Amafaranga yanjye ntabwo barayamamaza ukwezi kose nkora, buri kwezi ngomba kuba nahembwa, ariko maze amezi 12. Ubwo urumva ko ari umwaka. Oya rwose ntabwo ushobora kuba umaze umwaka wose udahembwa. Ntabwo nkubeshya n'ukuri, ndamaze umwaka wose nahembwa. Ukaba ukiri hano mwinzu rwose uhaba udahembwa. Nta kundi kuntu ngomba kubigenza, ngomba kubyihanganira nkabikora kuko akazi niko nasabye. Mugenzi wanjye rero nyimara kubimubwira byabaye nk'aho bimubabaje, atekereza byibuze ikintu yakora ko yanshakira n'akandi kazi ahantu, ariko ambwira ko nagisubiza afite aka kanya, byibuze ko agize ikintu agira ahantu yumva ko hari abashaka umukozi, byibuze yandangira ako kazi akangaka kameze nk'indyankurye nkakavaho. Ariko nanone akangira inama ambwira yuko ninshaka kandi kazi bishobora kuba bibi kurushaho, byarutwa nuko naguma hano. Yakomeje anganiriza ambwira ati rero wa musore we, reka nkubwize ukuri, reka ngushakira akazi, nimara kukabona nzakubwira ntugire ikibazo. Namusobanurira ukuntu abantu bose mbarimo amadeni yenda kunyica nabaye karyamyenda. Ibyo ntacyo byari bimubwiye, yarambwiye ati narinje hano nje kureba amafaranga 500 yanjye nakugurije. Akimara kubimbwira nahise numva nunguwe, numva nguye mu kantu nk'umuntu ari maze gutakira. Ahita ambwira ibibazo by'amafaranga yuko yashaka cyane byihuse, ko ngomba kuyashaka akajya kudodesha ipantaro yiwe nawe yamusazanye nta yindi myenda afite yo kwambara. Namusobanuriye ko agomba kwihangana, byibuze nahembwa nkamuha amafaranga ye. Arambwira ati wowe uhembwa mu kwezi rimwe mu mwaka ukaba nabwo utayabona, ubu urabona uzanyima amafaranga yanjye bigenze bite? Nambwira ati hangane rwose, nanjye ndakomeza ngerageze ndebe ko byibuze amafaranga bayama, namara kuyama ndayaguha. Yakomeje kubikaza cyane, mbona atangiye kubigira birebire, nanjye byibuze ngerageza kugira ngo ndebe ko namumwenyuriramo gake kugira ngo atuze, ariko biza nkaho bigoranye. Ariko ntabwo yambere umwana mubi, yaranyumvishije yumva ibibazo byanjye. Naramutakiye mubwira ukuntu bimeze, ndamusobanurira, agerageza kubyumvaho gake. Ambwira yuko ibi bibazo byose nawe rero atagakwiye kubyirengera, kagomba kubona amafaranga yiwe. Ariko aranyorohera, ambwira yuko byibuze nyuma y'iminsi 3 ngomba kuba amafaranga. Avuga ati ariko si iminsi 3 sinaba nibeshyera, ati umunsi umwe wonyine niwo nguhaye wamaye amafaranga yanjye. Namusobanuriye ko byibuze ba boss nibaza kuza ndaza kubinginga, byibuze nkareka ko bayama nkayamwishyura, kuko nawe yari yayangurije nyakeneye. Yaratekereje neza, amusobanurira ukuntu ibintu bimeze, arabyumva. Hamwe ataka akazi rero ntabwo ugomba kukagumaho rwose, ngomba kugushakira akazi akaba ari kujyaho. Naye namubwira ati rero rwose nta kibazo, ngiyeyo rwose pe ntagenda. Umusore amubwira ati ugomba kujya mu kazi gatanga amafaranga, ukareka kugomeza kuba umukorone hano, ugomba kureba uburenganzira bwawe. Erega nubwo uri umukozi wa hano, ugomba no kujya kureba abayobozi bano bantu bakabahana, kuko ugomba guhanwa. Ako kanya hahise haza wa mwana wa mabuja atangira kudutonganya, atubwira ati iyo mbobo wazanye mu rugo rwa data none ho niyahehe. Ambwira yuko tugomba kuziba, nta kintu tugomba kuvuga. Uyu musore agomba guhita azinga vuba agahita asohoka muri rugo, atasohoka muri rugo ku buryo turi buze gusohokana. Yahise akingura, mushuti wanjye amwirukana gutyo. Nubwo amwirukanye gutyo, ariko ambwiye yuko umukozi afite uburenganzira bwo kurenganurwa. Ngomba kujya kureba umuyobozi akaza bakamesha amafaranga yanjye. Ese ibi ngibyo gukoresha umukozi n'umuhembe koko birakwiye?
ese wa mukozi we, wowe gukora akazi ntuhembwe birakwiye? Reba ikikunogeye. Kora subscribe kuri Hatari OG utazajya ucikwa nka video nk'izi ngizi. Ubwo byabaye ngombwa ko ronjya kureba umuyobozi yaraje rero mubwira ikibazo cyanjye, ambera umuntu mwiza aracyumva, bampa amafaranga yanjye nsubira iyo mu cyaro. Icyo nabwira abantu rero, kuza mu mujyi ntago ariko gukemura ibibazo byawe byose, ahubwo hari igihe uba uje kwiteza ibibazo byinshi. Banza ushishoze neza mbere y'uko uza mu mujyi umenye ngo ugiye hehe. Kora subscribe kuri Hatari OG utazajya ucikwa na video nk'izi ngizi. Mwari kumwe na Cabiranya, mugire ibihe byiza.